Amém. Aleluia. Igikeri kirangwa n'amarira. Uzi ko ari igihe ugera mu rugo rw'umukirisitu w'igikeri kandi ari mwene so, ibiryo birahiye wamusuza ati mwiriwe, agahita kuramisa amarira. Yo urogoyemo, yo wavutse mwimara, yo burya bari igikeri usuye. Barinda bagwa iwawe, uri umupfumu. Umukristo nyakuri wabura ikintu cyo kwakiza umushyitsi. Mwibuke ijambo ry'Imana aho Yesu yabwiye Satani, amubwiye ngo ndabona ushonje, fata ibuye urihindure umugati. Yesu abwira Satani ngo umuntu ntatungwa n'umugati gusa, n'ijambo ryose riturutse mu kanwa k'Uwiteka naryo rijya ritunga umuntu. Ijambo, haleluya. Ariko uzi umukobwa wibitseho ijambo, uzi umusore ufite ijambo, uzi ko atagenda akeba gusa areba udukumi, naho inkumi yarerembura amaso agenda avuga ati njye ndi umukristo kandi nzahora ndiwe mu bintu byose kugeza ku gupfa. Nta kangwa n'abagenda bayatikiza ng'imbata, reka da ijambo.